Alright, agafilime kacu tugatangira hanga ku muhanda. Hari umugabo w'umusabirizi urimo uravuga ati ese nabona agakawa. Muri ako kanya hahise haza umukobwa ati move, ati toka wembesire nyangaragata. Aza ari gusunika hano umusabirizi rwose arura ahangaha mu buryo butari bwiza cyane. Amubwira ati genda kore rwose va ahangaha. Amureba muri ubwo buryo nuko uno musabirizi rwose ahita avuga ati Amanda, ese waburi Amandara? Ati Amanda. Nuko uno mukobwa nawe atamubwira ati wese uri kona? Ati yego rwose ndi kona. Nuko uno mukobwa wari uri kumwe n'uyu mukobwa tubonye bita Amanda abarasetse aravuga ati wait mowe mwitonze, eti ese mwaba muziranye mwembi rwose? Hari ahantu mwaba muziranye? Nuko n'umusabiriza aratubwira ati yego turaziranye, nziranye na Amanda rwose kuko tukiri muri segonderi twarakundanaga njyewe nawe, twari tucudikanye rwose tufitanye umubano udasanzwe. Ati hoya wibeshya uwo na Amanda. Ati uri kubona njye nakundana n'umuntu umeze nka gutya koko mushiti wanjye? Ati hoya rwose uno mugabo nakubeshye. Nuko n'umugabo aritonda ati come on, ati ngwino. Ati ase uribagiwe na tattoo nagushyizeho ku rutugu rwose, iyo yonyine ntiyasobanura uburyo ki twari dukundanye. Nuko no mukobwa rwose araseka ati tattoo? Ati tattoo kutigeze uyinyereka, iyo tattoo uri kuvuga kutayinyeretse. Nuko n'umusabiriza baravuze ati ariko munyihanganire nago nivuze, ati njyewe nitwa Kona, niryo zina ryanjye. Nuko n'umukobwa nawe atamubwira ati okay, ati nanjye nitwa Pam. Nuko rwose abangaba nabo bahita bamenyana. Umukobwa uri hakurya yitwa Amanda, uyu mugabo w'umusabirizi cyangwa se homeless nawe yitwa Kona, uyu mukobwa wundi nawe akitwa Pam. Nta gakuru k'urukundo rwose, naho umugabo rwose yigize umusabirizi kugira ngo abashe kureba abakobwa babiri ese ninde uri buze kumukunda yigize umusabirizi. Utaza gucikwa rwose n'inkuru yacu uyu munsi. Nuko abangaba rwose batangiye kuganira ati reka nkufashe gutoragura hano ibiceri. Uyu mukobwa yaje asanga hano umugabo w'umusabirizi arimo aratoragura, arimo arabara, nuko aramusunika ibiceri bye rwose babiguye hasi. Muri ako kanya Amanda isa atubwira ati reka niyo tattoo rwose ari urimo uravuga nayikuyeho imyaka myinshi ishize rwose, naje kumenya amakuru yawe numva ko byanze wabaye umusabirizi wo ku muhanda rwose. Nkoraho tattoo yavugaga ko nge nawe twaba twarigeze tugera umubano n'uyu n'umwe, hari aho twahurira. Ati ni gitoke kinageniriya kirimo kirananuka nabi. Nuko rwose umukobwa bakubise hakurya nangwa se asunika uno Kona hakurya rwose ibintu bitari byiza cyane, amusunikana n'umujinya mwinshi cyane ati urimo urananukira. Nuko Kona arahaguruka aravuga ati ese ni ibiki urimo urakora? Ese wataye ubwenge? Habaye iki? Kubera icyo wankora ibintu nk'ibi ngibi? Nuko uno mukobwa naramubwira ati ariko uri umusabirizi weho uri umusabirizi, nta n'umuntu uba ugomba no kuguhereza agaciro kuko hano hantu rwose ntabwo nakwiye no kuba wanahagera nangwa se ngo nahakandagire. Nuko n'umusabirizi yibarira ibiceri bye rwose yitonze, arabara gake gakeya. Nuko baravuze ati rwose ndi kuburamo igiceri, n'ukuri kw'Imana ndimo ndaburamo igiceri. Amanda we yakomeje gutera amahane ati ntabwo ukwiye no kububarizwa ahangaha rwose. Nuko mugenzi we akamubwira ati ariko mbere na mbere ni umuntu, ni ikiremwa muntu. Nuko Amanda nakamubwira ati hoya mbere na mbere ni umusabirizi uyu nguyu, mbere na mbere wono ni umusabirizi. Umusabirizi we ari kureba hirya no hakuno, ari kuvuga ko yabuze rwose igiceri, atari kubura amafaranga. Ati rwose nataye igiceri cyanjye, dore waje uri kunsunika none ndimo ndabura igiceri, none dore hari kuburaho isenti rimwe kugira ngo nuzuze amafaranga mbashe kuba nagura hano agakawa, none amafaranga ntago yuzuye. Nuko Pam ahita amubwira ati rwose ibyo ngibyo bireke, garukira aho ngaho. Nuko akora mu gasakoshi ke amuhereza amafaranga rwose n'umutima mwiza. Ati akira aya ngaya, nizere ko aya ngaya rwose ari buze kuvamo ikawa urimo urashaka, ndetse n'icyo wayifatisha icyo ari cyo cyose ibingi aya mafaranga ngo yavamo. Nuko Kona aramubwira ati rwose urakoze ariko ndi buze kukenera rwose kukwishyura
dore ngewe iwanjye ntuye ahangaha hepfo mfite trailer mbamo rwose waza nkakwishyura. ati ruri ati ese wanyishyura? nuko n'umukobwa aravuze ati hoya uyu si yakwishyura amafaranga kuye hewe no ko ari umusabirizi, uri kubona nuko ko ari amafaranga afite yo kukwishyura. ati nuko kwiyemeraho nuko kubeshya nuko ntago yakwishyura. ati ngo aba muri trailer si ubwo uyu nguyu urukona yaba afite trailer. nuko n'umukobwa rwose Pama aramubwira ati oya wari ukoze rwose nta kibazo nta mpamvu yo kunyishyura. ati uyajyane nta ribi uzayakoreshe n'ibindi bintu, njyewe nta kibazo mfite rwose nushaka kuyijyanire burundu nta kibazo. nuko afata urugendo aragenda. muri ako kanya wono mugabo rwose ahita amuhagarika ati wait, ati buretse ariko njyewe nabuze yuko ndi kwishyura amafaranga yawe, ndaza kukwishyura rwose nta mpamvu yo kuba najyana amafaranga yawe. ati ahubwo se byagenda bite turamutse tugiye kuri dinner njye nawe rwose tukaba twajya kuri date wundi tukaba twasangira ifunguro rya nimugoroba njye nawe turi kumwe? nuko wono mukobwa Amanda baramubwira ati humuka Pam humuka ni kwa mubwiye. ati urimo uratekereza neza? ati bwa mbere rwose wafashejeho n'umusabirizi ndakureka, ariko ibintu byo kujyana nawe kuri date rwose ntago nabikwemerera. hoya rwose ntago nabikwemerera, ntago nakwemera kujyana n'umusabirizi nk'uyu nguyu ngo mujye kuri date. ubwo si mwamugiye kuganira ibiki? ubwo uyu uri kubona ari umuntu wo kuba wajyana koko? oya rwose uyu mureke pe, umureke nakwihanganiye ibintu byose wakoze kumufasha kumuhereza amafaranga kumwitaho ibintu byose nakuretse, ariko rwose ntago nakugira inama na gatoya kwemerera uno muntu kuba mwajyana kuri date. nuko Pam ariyumvira rwose abitekereza ibyo inshuti mubwiye. nuko rwose inshuti ati hoya ariko Pam rwose aravuga ati diru, ati rwose ahubwo njye ndabyemeye rwose yuko uze kuza tuze guhura dusangire ibya nimugoroba saa 2 ndabanegereje rwose uze kuza ubundi tujye kuri date tubiganireho turebe icyo ikiraza kujya mbere. nuko rwose no mugabo ashemera Pam ati rwose urakoze ndaza kuza rwose nawe nizere ko urabuhari. nuko wono Amanda aramubwira ati Pam wallahi nukuri kw'Imana uri umusazi warasaze, vayo tugende ntabwo uri muzima, ngwino tugende. nuko uyu Amanda afata rwose wono mukobwa Pam wemereye wono musabirizi kuba bajya kudetingana nangwa se bakaba basangira ifunguro rya nimugoroba. tuguhaye ikaze kuri Marvin Recap Movie, nge mugiye kubana kandi mubana umunsi ku munsi. nitwa Gavi Mr P umwana wa Nyagasani. kande subscribe ukande na like, ubundi tujye tubana mu dufilime nk'utu ngutu tw'ubwenge umunsi ku munsi, uri kumwe n'umusobanuzi usobanukiwe uzajya utuma rwose nawe usobanukirwa ukamenya ibyo abandi batasobanukiwe. agafilime kacu gakomeza hanga rwose. ati hey, ati ngwino rwose hano Pam, hano hari inshuti, hari intebe rwose naguteguriye nayigufatiye, ngwino rwose ubashe kuba wakwicara ahangaha nta kibazo ntacyo bitwaye. yaje ahangaha aho yahanye isezerano yuko ari buze guhura na Kona wa musabirizi twatangiranye rwose filime. nuko uno mukobwa rwose nawe yegeye imbere, ushuti we nawe ari ahangaha ntabwo bari bahanye gahunda, ariko rwose nawe yaje rwose yizanye ari ahangaha ari kumwe n'umuhungu. nuko uno mukobwa barababajije ati ese mwambwira ikiri kujya mbere ahangaha? uno mukobwa nawe baramubwira ati we ati nateguye ibingibi rwose nashakaga kuza, ntabwo nashakaga kuza ndi njyenyine, nanjye niyo mpamvu rero nazanye boyfriend wanjye sheri wanjye kugira ngo bize kuba rwose double date. ubundi nubwo ubwo uraba uri kumwe na sheri wawe nanjye mbe ndi kumwe na sheri wanjye rwose umushyashya uwo turi kumwe. nuko uno mukobwa rwose aratubwira ati uyu nguyu niwe musheri wanjye mushyashya turi kumwe, bamwita Dave. nuko Dave baramubwira ati Dave hura n'umushuti wanjye Pam namubwira ati nice to meet you, ati byiza guhura nawe. ariko Dave nawe yamurebye muri ubwo buryo rwose amureba n'agasuzuguro, ati ni byiza guhura nawe. nuko aramureka aramwirengagiza yikomereza kwibera muri telefone rwose
ibintu bitashimishijeho n'umukobwa ndetse na mugenzi uri kubona ko hari ukuntu yabifashe, nuko rwose atangira kwiyemera kubona umukobwa. Ati rero Dave rwose hano ni umusitari mw'uyu mujyi, ni umuntu rwose abantu bazi mu bintu byerekeye na filime, abantu bose baramuzi, ni umusitari mw'uyu mujyi rwose, ni umuntu w'umudirector uhambaye ufata amafilime. Hari na filime rwose barimo barakoraho yitwa Blockbuster, niwe mudirector wayo, niwe uri kuyidirectinga, niyo mpamvu ari hano mwa uno mujyi, niyo mpamvu rwose ari ahangaha ari mu byerekeye akazi. Nuko ahita abaza Dave ati ese sheri, haba hari icyo mbeshyera muri ibyo bintu mvuze, hari ikintu naba mbeshyemo? Nuko Dave aravuga ati oya, ntabwo beshye rwose, ni ku kazi, nibyo bintu dukora, nta nibyo twigiye superiere. Nuko umukobwa rwose aritonda, nuko ababwiye Pam ati Pam, none se weho watubwira ibintu byerekeye na sheri wawe ra? Ati sheri wawe weho akora iki? Atangira kumuserereza asa nkaho rwose amukina ku mubyimba, kuko sheri we arabizi, n'umusabirizi barahuye, aramuzi, ari gushaka kuba yamuserereza kugera amusebye kwa hano umudevu we, kwa hano umusheri we witwa Dave, amusebye amubwire ko rwose sheri w'uyu mukobwa Pam ari umusabirizi. Nuko Amanda rwose Pam yabuze icyo avuga. Amanda yatera hejuru ati we niba wabuze icyo uvuga reka nze mbyivuge. Ati sheri urabizi se, uzi sheri w'uyu mukobwa? Ati rwose sheri we ni umusabirizi wo ku muhanda. Ati sheri we ni umusabirizi, ni umuntu bahuriye ahantu ngo ku muhanda, ngo nuko ngo baramuterese ngo ehobo ngo umusabirizi. Ati ati ni umusabirizi rwose. Nuko no Dave abwira Pam ati ntago nabyizera, muri mu mikino, ati murimo muranyinisha, ibintu byo muri kuvuga rwose ntago ari ibyanyabyo, murimo muranyinisha, ntago ibintu byo muri kuvuga nabyizera. Ati ni gute se umukobwa nk'uyu nguyu, umukobwa mwiza nk'uyu nguyu yakundana n'umusabirizi rwose? Ubwo uri kumva ibyo bintu byavamo? Ati rwose ndakubwiza ukuri pe, uyu musheri we ni umusabirizi. Ati oya Pam, nuko n'umusabirizi ubuno Dave abaza Pam ati ese ibi bintu byari kuvuga nibyo? Ati wari waje hano kuri date ari guhura n'umusabirizi koko? Ati umuntu mwari muje guhura n'umusabirizi? Ati no ntago nabyizera rwose, ntago nabyemera ko wari uje kuri date uje guhura n'umuntu w'umusabirizi usabiriza ku muhanda. Ati ibyo ngibyo rwose ni ukwitesha agaciro. Nuko n'umukobwa Amanda baramubaje ati hasi ubundi sheri wawe ko mwari mwahanye gahunda yo guhura saa 2, ubundi ari hehe rwose ko atari yaza? Nuko Pam baramubwira ati nanjye rwose byanyobeye, ntago nzi ahantu ari, sinzi impamvu rwose yaba yatinze, kandi ariwe wanyibwire yuko turi buze guhura saa 2 rwose, twakagombye kwa twahura, ariko ashobora wenda kuba ahuze rwose ari mu tuntu twinshi tugiye tunyuranye. Nuko ono rwose Amanda baravuze ati of course, yego rwose arahuze pe, ntabwo ubeshye, nyine arahuze, ari muri business z'abasabirizi, arimo arareba ubu ngubu abantu bari gutaha, arimo arareba niba hari umuntu rwose wamuhereza igice cya pome akaba yakiryaho, nangwa se akamuhereza $2 nkuko nawe watumuhaye rwose cyagiye ajya kugura akaba kofi ukamuhereza $20. Ubwo rero arimo arashaka abandi nabo bamwihera amafaranga, ari muri business nyine z'abasabirizi zo gusabiriza, niyo mpamvu yatinze rwose, niyo mpamvu yatinze. Ubundi se ubwo uratekereza yuko araza kuza? Ubu ngubu ushobora gusanga ari ahantu yabonye ibiryo rwose by'umugoroba n'ibyo ari kurya, akaza rwose kuza nijoro, wategereje uri aho ngaho ngo nawe ngo utegereje umuntu. Nuko Dave aravuga ati ariko njye ntabwo ndimo ndabyumva ukuntu uno mukobwa mwiza rwose umeze gutya wateretana n'umusabirizi rwose, ntabwo ndimo ndabyumva. Ubundi umuntu w'umugabo yakagombye kuba ameze nkanjye, yambaye neza nkuko nambaye gutya, urimo urabibona ukuntu nambaye neza, ikoti rihenze, agapira gahenze kameze neza, ipantaro ihenze, urukweto ruhenze, iPhone imeze neza rwose, nimero ya mbere version bagezeho, mbega buri kintu cyose gihenze. Ubu ni umugabo, ntaho kuvuga
ngo teretana n'umusabirizi. Ubwo se umusabirizi koko mwazagirana kuki? Mwazaganira iki rwose? Umusabirizi nkawe koko ubwo uri kumva umuntu hari ikintu yakumarira? Umukobwa rwose bakomeza kumusereza, bakomeza kumukenera ku mubyimba, bavuga ko rwose sheri we ngo ari umusabirizi, ari umuntu rwose batakagombye kuba bari kumwe, ari umuntu atakagombye kuba yahereje agaciro cyangwa se ngo abe yamwemerera ngo baze basangire ibya nimugoroba. Nuko n'umukobwa rwose nawe abura ahantu hakwirwa, abura ahantu hose rwose yakwerekera. Nuko muri ako kanya twese twumva ijwi rivuga ati umugoroba mwiza, ati ngo finally rwose umusabirizi wawe ndi kubona rwose umugabo wawe aje. Nuko kona muri ako kanya ahita yinjira muri resitora aho bano bari. Nuko umusore nawe akimubona yahise yikangamo ukuntu, ahita ahaguruka muri ako kanya aravuga ati ese uyu ni wo musabirizi mwari murimo muvuga? Ati yego rwose ngo ni wo musabirizi rwose Pamu yari ategereje. Ati uwo ni wo sheri we rwose. Niko Amanda arimo aravuga ati uyu nguyu ni wo musabirizi. Ati muraho nyakubahwa kona? Ati muraho nyakubahwa. Ati rwose mutwihanganire mutubabarire. Ati nasobanura buri kimwe ahangaha rwose nagisobanura. Ese uno mugabo ninde? Uyu mugabo yaba ari muntu ki? Dave abonye agatangira kumwita nyakubahwa. Nuko uno Amanda aravuga ati uyu nguyu ni umusabirizi. Ati ese haba hari ahantu muziranye mwembi? Ati uyu nguyu ni umusabirizi rwose sheri wanjye, uyu nguyu rwose uyu ni umusabirizi. Nuko kona baravuze ati Dave uyu nguyu rero mubona ahangaha ni umwunganizi wanjye muri business. Ese Dave naba nkubeshyera? Nuko Dave aravuga ati yego rwose ndi umwunganizi wawe muri business rwose, uri bosi wanjye weho ndagukorera rwose. Kumbe wa musabirizi ni umukire, ni umugabo w'umukire rwose, cyagiye yari yigize umusabirizi. Ese ni ukubera icyo yari yigize umusabirizi? Nuko Dave yegera rwose Amanda aramubwira ati uyu nguyu ni bosi wanjye, rekeraho kumuvuga nabi. Uyu nguyu ni we nyiri filime ndimo ndashutinga mwahono mujyi, uyu nguyu ni we mukire, ni we uyikuriye, mbega ni we nyiri ruganda, ni we nyiri kumenamo ibiceri rwose. Nuko n'umukobwa nawe yarumiwe ati what? Ati yego rwose nimutungurwe. Ati turimo turakina filime rero hariya cyagiye twari tugeze kuri scene yuko nari ndi gukina njyewe nigize umusabirizi ndi kugura ikawa, niyo mpamvu mwasanze meze kuriya nambaye imyenda y'abasabirizi nanigize kuriya mukamutaza rwose, ariko ntabwo mwari munzi, ariko wowe nabonye ufite umutima mwiza. Nuko Amanda aravuga ati ntabwo ibyo ngibyo bibaho rwose, weho nta mafaranga ufite, nuko Amanda we yanga kubyemera ndetse no kubyizera. Ati Amanda rwose amafaranga ngenda yafite rwose, n'imyenda yo nari nambaye kiriya gihe nuko byari filime nyine, niyo mpamvu nari nambaye kure. Ati hoya witubeshya ngo naba no muri trailer ni kwatubwiye. Ati trailer wewe wayikura he rwose? Witubeshya. Ati wewe ibyo bintu by'uri kuvuga uri kumva byashoboka? Ati ngewe rwose ngewe ndi umukire, niko uyu mugabo Amini nuko uno Dave yavuze. Ati uyu nguyu ni umukire Amanda, wumva rwose uyu nguyu ni umukire, ni boss wanjye, niwe rwose. Ati harya Dave se hari wambwiye ngo uri director? Ati chef. Ati boss. Ati nyine namubeshye yuko ndi umudirector, ni bimwe rwose by'abahungu byo kwiyemera nyine, nawe arabizi agahungu katiyemeye ni karonkora ingumi, niyo mpamvu rwose nari ndimo mwiyemeraho mubwira ibiki n'ibiki. Nuko aho ngaho uko nahise avuga ati Dave ndakubwiye rwose ubundi garura ikoti ryanjye, kuramo ikoti ryanjye wambaye n'imyenda yanjye wambaye kuva ku rukweto kugera ku ikoti ubinzanire bidatinze. Kumbe nyamusore rwose ya myenda yiratanaga ntago yari niye, ntago yari y'umukire. Ati muhagarare ngo Dave ushatse kumbwira yuko niyo myenda wari wahitiye? Iyo myenda ntago yari iyawe? Nuko rwose Dave yahise akorwa n'ikimwaro, yahise amwara imyenda ari kwiratana ngo umugabo wa nyawe ngo kagombye kwambara nk'imyenda, nk'ipantaro, nk'ikoti rimeze gutya rihenze gutya na gutya,
kumbi iyo myenda nawe ntago ariye. Ni kwa kundi ababosi nyine dusiga imyenda tuyihaye abakozi ngo bayitumesere bakahita bayambara sha. Nuko rwose umukobwa ahangaha nawe yahise yumirwa ati mbega Dave wowe, ati mbega wowe aturamwaye, ati rwose nyakubahwa mutwihanganira rwose, ati reka ngende rwose mbazanira imyenda yanyu, ati reka njye kuyihindura mpite nyibazanira rwose bidatinze. Nuko boss atamubwira ati no, ati hoya Dave, reka rwose wirenga aho ngaho, garuka ahangaha, ati nyishaka aka kanya, ubu ngubu turimo tuvugana nibwo nshaka rwose iyo myenda yanjye, nshaka kuyibona aka kanya vuba bidatinze. Nuko Dave nawe atamubwira ati boss, ati ibintu byo uri kuvuga rwose ntabwo mbisobanukiye, ati nose ushaka yuko nkoreramo imyenda ahangaha, ati yego rwose yikureremo ahangaha rwose, kuko nta muntu wigeze guhereza uburenganzira bwo kunyambara imyenda, ati ahubwo hera ku pantaro ukuramo, ubundi nurangiza gukoramo iyo pantaro ukuremo n'iryo koti, buri kintu cyangwa cyose wambaye aho ngaho rwose ugikuremo. Nuko boss yabwiye uno Dave ati rwose boss, itegeko ryanyu rishyirwe mu ngiro, ati byubuze rwose ndibuze kubyubahiriza, reka nze nkuremo imyenda. Nuko rwose bari hano rwose barumirwa, bari bazi koko nari umusabirizi, kumbe ni umukire, niwe nyiri filime, niwe nyiri inganda, niwe nyiri ibikorwa byose, niwe rwose mwenyemari. Ako kanya rwose Dave bidatinze yatangiye gufungura sentire hano, yatangiye gukoramo umukandarano, kuko boss aramubwira ati ugomba gukuramo rwose imyenda yanjye ukayingarurira ahangaha ukahita uyikuramo bidatinze. Nuko umukobwa rwose aravuga ati hoya rwose njye ntabwo nabyemera, ibi ngibi nuko mwaza ni ikimwaro rwose Dave, ntabwo nizeraga ko waba umeze gutya, ntabwo narinzi ko watira imyenda, ntabwo narinzi ko wakora ibintu nk'ibi ngibi, ati ngiyi rwose ni ikimwaro nukumarabika rwose, ati ngenda nigendenda n'abasize ahangaha, musigare rwose musigarane n'ibyanyu byose ngende igendeye. Umukobwa yahise afata inzira ahita agenda rwose, Dave nawe asigara aho ngaho yabunuje rwose, asigaranye na boxer. Boss waramubwiye ati ugomba gukuramo imyenda. Nuko abangaba nabo rwose basigaye ahangaha bisekera biturije. Agafilime kacu nako kagenze. Ciao.